hari igihe Imana ikoresha inkoni. Birashoboka mwemeretse mbabwire aba turi mu mwuka umwe muvuge ngo ibikubita. Ibyanze kumva amasengesho bigiruta. Ibyanze kumva abaririmbyi bigiruta. Ibyanze kumva abahanuzi bigiruta. Ku munsi wa nyuma ibyanzura neza. Bwira mwicaranye ngo ubu ni iki na finale. Igakina finale y'ibyagamitse imbere yawe. Ikavuga ngo burya nari impari ariko nari ntegejeje kubikubita. Ndi kuvuga Imana ikina finale igashira ibindi aho byari kugushira. Yarasenze biragamika. Aritonda biragamika. Ararizamu biragamika. Arabirarira biranga biragamika. Abihitura binaragamika. Giro mwicaranye ngo hagiye gukura inversion. Ngo abamusize nkaha ati ngahurira. Ngo Hamani aravuga atari kwa aho nabereye fandi naho ndahanyura bati niho abaswa baritonda bamenye ko Moridekayi afite Imana. Ngo Hamani ati ndo ko ndi kunanirwa ngo Moridekayi ati bajaga barasimbiza naho ikaba yaramubwita nzagusimbiza utikebaguye. Mwamvugira ngo hari ibyo igiye gukorara abaswa bagira ute. Data wa twese amaze kubona yo wasenze bikanga bikagamika hari ibyo agiye gukubita. Cheni 18 umurongo ni wa 27. Aleluya. Bagejeje ku manywa y'ihangu Eliya arabashinyagurira ati erega nimutere hejuru kuko ari Imana yendu biriyumvira cyangwa harahiganye cyangwa se yazindutse cyangwa wenda irasinziye ikabiri kuruhuka mukwiriye kuyikangura. Barongera batera hejuru bikebesha ibyuma n'intambi nkuko basanzwe bagenda kugezaho amaraso yabereye imyishori kuri bo. Maze ku gicamunsi barakotsora bageza igihe cyo gutamba cyane mugoroba. Ariko ntihagira ijwi ryumvikana cyangwa usubiza cyangwa wabitaho n'umwe. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Dusoza ni imigani 19. Imigani 19. Umurongo wa 25. Imigani 19, 25. Na 26. 26 haravuze ngo usesagura ibyase agasendesha nyina n'umwana ukoze isoni akaba n'igitutsi. Usesagura ibyase bigatuma nyina bamusenda n'umwana ukoze isoni akaba n'igitutsi ahanyuze. 25 rero kubita umukobanyi kandi abaswa baziga kwitonda bwiriza ijijutse nawe azamenya ubwenge. Ni mubishobora muvuge ngo amen. Iyo abantu bahereye kuwa kane bari gusenga bakitera muri niba turenga abo barimo bakitera nimugoroba kuwa kane ngabo bari muri mwami bugaca kuwa gatanu bakaramukiramo kuwa gatanu nimugoroba bakaba barayemo bakitera kuwa gatandatu bakaramukiramo nimugoroba bakaba barayemo mu gitondo intara ebyiri zigaterana
abasengewe kera n'abasengewe vuba bakaza, aberekwa n'abahanura n'abarondora bagaterana, inkoko zigatekwa amasamaki akaribwa igitoki, isambaza ubunyobwa na piripiri, kirida zikaza, amapaki y'amazi akameneka, amafanta, reka sinakubwira, bakazana n'imyembe. Ibyo byose biri imbere ya Mungu. Bakararura ibyuma, amasitabilizatera, amabafura, amakibe, ubwoko bwa vuba n'ubuje vuba inshinwa, inkororado, inkongomani, intanzania, inzanzibare, izo mu kibitoki bakazirarura. Bagacuranga soro na baze na tonoro na rito n'inyiganano n'inshurano n'impimbano n'inkuburano n'imvumburano. Abashumba bagatera n'abindembe byiri bakabatagatifuza. Muvuge ngo tugeze aho ruzingi. Za kamera zigacicikana. Ariko haleluya. Aricyo nshatse kubaganiza. Maze ibyo bintu bikaba byageze mu ijuru. Haleluya. Imbuto z'umwuka akaba ari urukundo rukaba ruhari, iza kabiri akaba ari ibyishimo, umunezero akaba hari, iya gatatu akaba ari amahoro, korari ikaba hari, iya kane akaba ari kwihangana, akaba yicaye mu iteraniro. Numvishe ngo harimo na mwizerwa, ababyaye impanga n'ababyaye umwe bagaterana, abakirijwe Bukavu n'abakirijwe Cyangugu n'Ikamembe n'iyagakiza katurutse bakaba bahari, bikaba bigeze saa kumi n'ebyiri, bakavuga bati mwubarare dusenge, hari ikintu kimwe Imana ikunze gukora. Muvuge ngo kagira inkuru, kibabwire ninde wagifora. Hari ikintu kimwe Imana ikunze kureba ikavuga iti kuwa kane bari bahari, kuwa gatanu bari bahari, kuwa gatandatu bari bahari, ku cumweru bari bahari, dore barongeye barayemo, icyo kintu ngiye kugikora. Mwayimpere icyubahiro. Hari ibintu bibiri ikora, nibyo dusomye ahangaha. One, ibintu byagamitse imbere yawe ukaririmba bikagamika, ugacuranga bikagamika, ugahimbaza bikagamika, ugatura bikagamika, ukitanga ku nzu bikagamika, ukambara inkweto bikanagamika, ugashyiramo karuvati bikagamika, ugakubita mirimbura amabuye bikanga bikagamika, ukabyina bikanga bigahagarara imbere yawe. Hari ikindi Imana ikunze gukora kuri finale nk'iyi, ikavuga itumva uko mvuganye nawe. Turagisomye. Mwuka wera bansagire. Mbibonye inshuro cumi ibintu byagamitse imbere y'abantu bameze nk'aho. Imana ikavuga iti mwumve. Narababonye mu kigera. Ntayo mutasenze. Mwavuze amayibukiro kwishima. Muvuga yishafu. Birakomeza biragamika. Ariko mwumve uko mvuganye na abantu turi kumwe, muvuge ngo amen. Muvuge ngo igiye kugikora. Nitagikora mumenye ko mbahanuriye ibinyo. Kandi ntawe umupfumu utakwatsa isake ntukamwange. Ntayo mbatse naziriye kare mpanuye mbaze. N'icumbirira hari hariya, mbabwiye icyo Data yapangiye iki giterane turi gusoza. Ndabizi ko biri kunyura ku mbuga nkoranyambaga, ibi bintu igiye gukora hano irabidubikorera n'abari kutwumva imuhira, kuko Imana yumvise gusenga, yabonye mutega imodoka,
ibona mupfukamye, ibona amazimano, ibona ubwitange, ibona mucuranze, ibona muyinejeje, ibona muyitambiye, ibona muciye bugufi, umva uko ivuganye nawe. Dekirima, urakoze mwa. Igiye gukora ibintu bibiri. Icambere. Dusomye ijambo rivuga ngo kubita umukobanyi. Abaswa bazagira ute baziga kwitonda. Ibyo wasenze bikagamika. Ugacuranga bikagamika. Ugahanura bikagamika. Ukerekwa bikagamika. Ukarondora bikagamika. Ugatanga ituro bikagamika. Ugashira ku nyubako bikagamika. Ukambara inifomu bikagamika. Bwira uwo mwicaranye ngo igiye gukoresha n'inkoni. Maze bikwitondere. Muhereza umukono umubwire ngo hari igihe Imana ikoresha inkoni. Birashoboka? Mwigeze mubibona. Bageze ku nyanja mwarabibonye. Yakoresheje iki? Abaswa bagira ute baritonda. Mwemuretse mbabwire. Aba turi mu mwuka umwe muvuge ngo ibikubita. Ibyanze kumva amasengesho bigirute. Ibyanze kumva abaririmbyi bigirute. Ibyanze kumva abahanuzi bigirute. Ibyanze kumva inanga bigirute. Ibikubi. Mazwa abaswa bagirute bitonde. Bamenye ko dufite iki? Ima. Ntago murimo mubyumva ariko hano hari umwuka wifuhe. Imana igize ifuhe ibyakomeje kuguhagarara imbere. Umva kandi ukanejeje kandi ejeje. Ibyo bindu kandi bikora uticyabaguye. Ibikora uticyabaguye. Ibikora utagize ute uticyabaguye. Bwira uwo mwicaranye ngo ibigukorera uticyabaguye. Ibigukorera uticyabaguye. Ibigukorera utavuye amaraso. Ibigukorera utiyirije. Ibigukorera wariye inkoko nuvuga ibikore abizeye ko bishoboka ko hari icyo yakora batike baguye bahaguruke batere haleluya ibasha kubikora neri masia fikareba da fikare masia kenema asante baba nakwata idusezereye neza idusezereye neza ivuganye nawe ngo kuwa kane yarakubonye kuwa gatanu yarakubonye kuwa gatandatu yarakubonye ku cumweru yakubonye biranga biragamika hari ibintu igiye gukoresha inkoni ibikubite uticyabaguye uri kureba n'amaso yawe udahumirije maze abaswa bitonde bamenye ko iyo wasenze ari iki harima abadufatanyije kwizera muvuge ngo nibyo cumi na kane mu gitabo cyo kuva. Nimutuze, mwihagararire, murebe agakiza, Uwiteka ari bo bazanire. Mumaze iminsi mwikebagura, mumaze iminsi mubumba amatafari, biranga biragamika, mutanga ibitambo, biranga biragamika, murabyubaha, biranga biragamika, murabibumbira amatafari binaragamika. Ariko uko mvuganye nawe, uyu mwanya ku iyi saha, nimutuze mwihagararire mutike baguye mutabumbye amatafari abanyegiputa mwabonye umunsi ntabwo muzongera kugira ute kubaho byarabaye ntabwo byabaye zankura ukuboko kw'iburyo turebe byara uko yararejwe n'uyu munsi kandi niko azahora aririmo aririmo kandi bimenyesha byerekana ko aririmo akubita abakobanyi bakamenya ko harima umva icyakabira akora yirukana abadayimoni mu izina ryande rya Yesu umva icyagatatu aguha ubutware bwo gufata inzoka na sikoropiyo ndanezerewe umva icyakane unyura mu mazi ndahagutembane icyerekana ko hari umva icyagatanu unyurura mu muriro ndushe umva icyagatandatu ugishindukisha nicyo gira icyo kigutwara
umva icya karindwi ukandagira inzoka umva icya muna kanitonde ngo zikosa nagize ngo namwe muri mu mwuka ndimo none mbonye abakiri kureba nk'abantu twinjiye mu mikorere y'Imana nimubishobora ngo ubwami bw'Imana buze ubwami bw'Imana bugirute ikishaka gikorwe he nkuko gikorwa hehe bwira mwishoranye ngo bigiye gukorwa nkuko bikorwa mwijuru mwijuru ibikora batikebaguye mwijuru ibikora batikebaguye nta ruswa nta tretoma kamvuga kandi kamwe dusenge murakampaye haleluya nyaboneka muremeye mvuga mvuga kandi kamwe uritwa Moredekayi yarasenze biragamika aritonda biragamika ararizamu biragamika arabirarira biranga biragamika abihitura binaragamika ararira imyaka yabo binaragamika abakwirembo imyaka binaragamika mana ya Aburahamu koko uranyumvaga iramubwira iti umva uko mvuganye nawe umunsi uzaba umwe sinzakora wikebaguye nzagukubitira umunyagwa abaswa bazitonda bamenye ko ufite Imana nimubishobora muvuge ngo ibikore tutikebaguye kuko yumvishe gusenga yumvishe abumva yumvishe mucuguse muvuge ngo yumvishe umunsi yasenze ibiri niho Hamani noneho yasongoye igiti shorera umwukagirira ava muri ibiri asanga Hamani yagisongoye ashiraho uwa kabiri ashiraho uwa gatatu noneho akatigwa zero ashiraho uwa kane noneho bamupangira gufunga ubutavamo maze umwami baraje atumva uko mvuganye nawe waritonze biragamika urasenga biragamika uratura biragamika utanga senkandi abariho bihaguruka ugura inifomu abariho biraharamurwa umva uko mvuganye nawe uyu munsi utikebaguye mu mpera z'iki giterane reka ngo ufatire Hamani muvuge ngo ibyanzura neza muvuge ngo ku munsi wa nyuma umunsi wa nyuma ibyanzura neza bwira mwicaranye ngo ubu niyi kina finale igakina finale y'ibyagamitse imbere yawe ikavuga ngo bujya nari impari ariko nari ntegejeje kubikubita ijoro rigeze mu gicuku Imana isura Moredekayi iravuga iti bagukati ingahe ati ni burundu atariko ni burundu butandukanye n'ubundi kuko ni burundu bwa special kuko nje nukumanikwa iramumvira iti mvugane nawe uri ku irembo narakubonye wanga kububararira bujya waranejeje kajya kantu karanjoye igihe bakwima ibijya ukanga ntiwubarare narakubonye igihe wanga kwiyandurisha ibinyamahanga naragukunze igihe ufata imodoka yawe ukajya mu giterane wazingazinze minote y'ijana ujya numvaga nakumira ariko nteganya gukina finali genda mu gitondo ndagukubitira umukobanyi abazaba bari hari bose bazitonda bamenye ko ufite Imana maze buba burakeye maze Hamani azaninda tacyihuta nk'uwayobye ibwira Moredekayi ati uratsinda utikebaguye uta ndikubabwira icyo ishaka gusozesa igiterane
ibikora utikebaguye kandi ratambonye igituma udafashwa ubwo wavuze wagize ngo irabikorera hano gusa eh kada yabikubitira ni musanze kandi uri hano yagerayo ntiyagerayo ibera hose nudusigi sigi twasi bakura Mordekayi araza bari kujyana Mordekayi aje imbere mane yamubwira iti impamvu nawe genda uri hanagura gatutu kuko uyu munsi ntahura ba nkuko wabaga ndabikora utikebagwe ko maze iminsi ndakubona Mordekayi ngo akaje aravuga ati ariko kuri kunsiga urampeka tutahetevuye Hamana ati ko kuki utiho Mordekayi ati ndikuza niko baratabagwa bamera badufashe karatigere maze bageze nka hano Hamana gihagara ati sesur umwami atumva byahindutse hatabuzemo naki kumugaragara izuba rifu Mordekayi ati kebaguye nubwo ukomeye mushire mu mugongo buretse waya buretse ariko tuga ukomeye mu mashije ufashe ufite icyo ufashe reka tugeraho ruzingi ndikukubwira ngo hari ibintu irakora utikebaguye nta n'imishokerishe impamvu utari ikebagura nuko ufite uwagupfiriye rwaba mushize nka ngo Hamana aravuga ati nshikaga umugongo ntaho nashobora guheka neza ngo umwami aravuga ati byo nibyo nshaka ndi kuvuga Imana ikina finali igashira ibindi aho byari kugushira igahita ikora ibyo bita inversion decision igakora ibyo bita uvati ti ikaja hijya akabarije giro mwicaranye ngo hagiye gukura inversion ngwa bamusize nka hati ngahurira ngo Hamana aravuga atari kwa aho nabereye fandi naho ndahanyura bati niho abaswa baritonda bamenye ko Mordekayi afite Imana ngo Hamana ati ndo ko ndi kunanirwa ngo Mordekayi ati bajaga barasimbiza naho ikaba yaramubwita nzagusimbiza utikebaguye namvugira ngo hari ibyo igiye gukorara abaswa bagira ute data wa twese amaze kubona yo wasenze bikanga bikagamika hari ibyo agiye gukubita uni ku mutwe wawe dusenga Imana abikore azakorere hano nibiri wawe byagamitse bihure niho ni Imana nibiri mu biro byawe byagamitse bigiye guhura naye wase uticabaguye karame mwapi uwo duhuje kwizera ari uhaguruka uwo duhuje kwizera ari uhaguruka ahagarare mu mwanya we wumva hagiye gukora Imana wumva hagiye gukora imbaraga z'Imana wumva birakoreka atikebaguye wumva iragera iyo yohereje abana ku ishuri wumva iyi Imana iragera mu biro bye wumva iyi Imana iragera mu mpyikozi wumva iyi Imana iragera kuri rubaga Imana wumva iyi Imana irahangana n'ibyagamitse urakoze mwana wumva iyi Imana idusogereje neza wumva iyi Imana zamura amaguru wumve kuri kuyumva genda genda imbere y'ibyari byaragamitse kivuge mu izina icyo warepese kikagamika kivuge icyo wasenze ibiri kikanga kikagamika bive uyu umugoroba n'uwo ibyagamitse byari byagamitse saa yine bigamika imbere ya Eliya saa tanu biragamika saa sita biragamika saa saba biragamika saa munani biragamika saa cyenda ariko nimugoroba Uwiteka aravuga ngo mvu uko mvuganye na byagamitse imbere yawe igihe kirekire ngiye kukwereka ko ndi Imana yawe aba bantu bakugose batahe baravuga ngo Uwiteka niwe Mana reka esika de go ni ingingo umushumba w'ururembo rwa Rubavu
aze adutambira iki gitambo gituma Imana ibikora tutikebaguye kubaha mushumba w'urembo rwa rubavu wazuka dufasha ibi byifuzo kandi data arakora bombereka amaso yawe mushumba kubwa amavuta mufite mudufasha iki gikorwa kirabera muri Alliance kikabera mu mpuhe kikagera muri Betlehem kikagera aho dutuye kikagera mu rukundo kikagera mu mahoro kikagera mu bashumba kikagera mu bashitsi kikagera mu basango Imana igahangana n'iryagamitse imbere yayo twasenze mutwingingira Imana mutwingingira Imana mikorofone bazishireho neza urakoze mwa urakoze mwa urakoze mwa urakoze mwa urakoze mwa oya bombereka amaso yawe n'uburi kumwe n'umuntu utari gufashwa uve mu ntebe kuko uyu mwanya hari icyo data yemeye agize impuhwe yarabibonye byakamitse arabibona byagusuzuguye arabibona byagufetse arabibona byagusuzuguriye muri kora bigusuzugurira ku ruhimbi bigusuzugurira mu kazi bigusuzugurira mu gikari abakoneko ni baragusuzugura 450 baragu ariko mfa data reka umushumba senga Imana mana turagushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye turimo tugera ku masaha yo gusoza igitaramo cyacu twa twagiranye nawe yego twarabigusabye tugusaba kuzabana natwe uratwemerera yego waduhaye abashitsi kwa dutegereje tugeze ku masaha rero yo gusoza no gutaha ariko hari nibyifuzo by'uyu munsi bigomba gukemuka none zekirima hari ibintu bya none karame bitari byejo hashize bitari byejo hazaza karame uyu munsi wakoze yego akonje wagiyemo yego ntabwo muri weekend ntabwo usinzije kwa muganga aho wagiye yo mpamvu muri amateraniro ya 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 abasengesha abana bawe turi imbere yawe mukiza yo turi imbere yawe mukiza za maganya yacu kuko itakuritwe zorima mpamvu ababyeyi aba papa aba mama abasore yego abakobwa turi imbere yawe yego hari ibyifuzo dufite uyu mwanya kugira iminsi myinshi uyu mwanya bitandukanye yego abantu batandukanye yego uyu mugoroba uyu mugoroba muri kino gitaramo uyu mugoroba aba date de reference karame yabigiye tutazibagirwa zegirima uyu mpamvu twibuke kubyo wakoze tagaruka murije kutugirira neza uhora ubikora mana dufite neza yawe ku buzima bwacu niyo mpamvu tudafite ubwoba n'isoni zo gutinyuka ukubwira ibituremereye ari abashyitsi badusuye bakeneye amakuru y'ibyiza karame uko baje bameze siko bashaka gusubira dekide bosia amakuru bazanye siyo basubizayo uko batusanze rubavu uko badusiga uyu munsi ufite amateka yawo uyu munsi Imana iri mu kazi kandi ibyo ukora byose ni ku nyungu zacu dushingiye ku butware bwawe Mana dushingiye ku mbaraga zawe kandi ubikora uko ushaka waravuze ngo ubwanjye nzabyikorera ntacyatumye izina ryanjye ritukwa niyo mpamvu tugushimiye ibyo urimo gukora kandi kirenze byose hari ubugingo bw'iteka twemereye umugisha ibitaniro Mana uganire n'umuntu wese uvuge ururimi yumva ukore ku kibazo cye kandi nzi neza kuri mu kazi ku nyungu zacu